Bimeze bite mwa? Ari sawa. DJ Kira. Bite bite. Amakuru DJ Kira. Ari meza. Ariko hari ibintu nakumvisheho muri izi minsi. Dore nkuru mbwira we. Hari utuntu nk'utuntu nyine tumaze utuntu nyine ducanganye ukuntu. Urugero. Barambwiye ngo muri izi minsi wabaye imbwa, papa kuba imbwa byo kuba imbwa nyine kudakuba utagira. Ndawubitse se. Oya kuba imbwa byo kumuka. Nawe rwose ntabwo woroshye muri izi minsi kabisa. Ariko nakuvumbuye da. Nakuvumbuye. Ngaho ahantu uyu munsi ugiye turajana. Akaraka. Tugomba kujyana da. Uyu munsi ndatunduye wakwiranda ndabura. Reka musezere, reka nigende. Musehe tugende. Nasa ko mbona urimo urankurikira ndajyana he? Ahantu ugiye reka ndahazi. Ngaho ugende. Ngoro tugende. Tugende. Ariko naromewe nanjye. Naromewe. Uzi ngo nayo. Nari turabarushiye. Tugende. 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 Ariko nanjye ndayobora umuntu w'umugabo nase nzira warugiye wemeze. Ahantu ugiye nyine, ahantu ugiye ni ahantu yandi ugiye. Ugiye sinzi ngo ni kwande ariko nuko ugiye kuri toilette mwana. Ugiye kuri toilette? Ugiye kuri toilette. Turajyana se? Ntabwo turajyana. Nese bimeze bite? Ngaho sawa mama. Sawa. Turi kumwe. Turi kumwe. Nakuvumbuye mwana. Nakuvumbuye. Twarakuranye. Nakuyobeye. Twarakuranye weho. Dore kwa musozi go muri Kanyarira. Twarazamuka. Kabisa nyine nguranzi neza kuko uri kumvuga. Uzi impamvu sinkuzi neza. Nuko utwite mani. Nari bitugende tugende. Data we. Dore n'imvura iranaguye. Ntawe iyo wirebye basi nyura hariya utankoze. Nta kibazo. Nuko icyangombwa nuko. Neza reka tuvugishe ukuri mu gihe. Ahantu naringiye se. Naringiye ahandi ugiye. Ahandi ugiye se nawe. Kwande. Ahantu nyine ntabwo mazi zina ariko nyine na ahantu ugiye niho ngiye. Urongeye ku isambu mwana ahubwo ihanga neza abazima n'abameri tuzahuza basi. Nimureke yahinga iwanyu. Yego se. Nshobora kuba ntagiye guhinga ariko ngiye kubatwaza. Hano si muracyahinga muri uzi ko kari agace muhingamo bigeze kumbwira ngo iyo mugiye gukura ngo kugira mukura ibijumba neza mu ngo mumanza kumena ubutaka ku mazi kugira bworohe. Ukuri da? Njye ko nahinga njye nkubwiye ko ngiye ku isambu ariko kumbaza ibintu byinshi. Aha. Nigende. Reka nshyire ku ifishi. Nshobora udufumbire. Nubwo nasinze ndashobora kuba mbutwa nk'ibi. Bitanu turi gutera uturayi. Vuba vuba. Ibintu by'idori. Cyamani nje nzire rero ntanaguhaza aho bigeze nakurambiwe pe. Byibura dutere na kamuka. Shaka akazi ariko ngenyereye yuko ugiye gushaka akazi. Ubibwiwe n'iki? Dore ubwo n'imvura irakubyereka. Jewe ntabwo ngiye gushaka. Ubibwiwe n'iki? Ubibwiwe n'iki ko ngiye gushaka akazi? Bosi ikikapu ngiye nacyo. Umubosi? Ikikapu ngiye n'icyo. Umubosi? Kimaze nk'iki kizajya nguhetsa amanazi. Yewe reka tugende noneho. No, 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 no. Ngomba kutabona rero aho wambwira ngo wamaze gusaba akazi. Kwemere turajyana ntazana bwa bugoryi. Niyo uri inshuti ariko uri inshuti yanjye wari ubundi wari uri bwange kumpa akazi. Ntazana bwa bugoryi bwawe. Ukomere cyane ipantaro. Nubwo biteguye. Twari dushaka akazi. Ni akazi ako ariko kose ariko koza ibyombo. Ntabwo natuma umenya. Nta nubwo natuma umenya. Ariko bose nubwo tuje wagira ubusanzwe mwari mugira umwanda. Dore nk'ibi uwo munsi wawe. Si ni iki kinze. Ikinzanye si ugukora isuku. Nonse ibi bintu mbibone mbireke. Ikigaragaza ko ndi umukozi mwiza. Oya hano barakora nta ribi. Wavuganye ngwe? Boss dushaka akazi. Akazi kacu. Ambo koza ibyombo nabyoza. Ufite akahe se ahubwo? Nge akazi nshaka aratombona. Aka kafite ntabwo gakoresha. Wowe ari uyu nanjye wowe. Ushaka akahe kazi? Nge nitwa Mbyiri. Iyo ushaka nimba ubusanzwe umena ibiryo nazarya mbirya. Urumva? Ibiryo bamenye. Mwereka akazi umva ngereyo nkubaze ndaje. Mva mbanze nkubaze. Bose ngiye ibyo bintu ndabyumvaga ibintu byo gukubura ndabyumva. Ko mbona urimo uratemba nk'isuri ijyana amazi. Ariko bose sukura akavuyo mfite ako kavuyo mfite. Umenye yuko no gukora ariko bimeze. No gukora nkora no gukora. Ukorana akavuyo. Nase umunwa niwo ukora. Oya ntabwo nkorana akavuyo. Ukoresha umunwa. Ubikora utera imbuto ukorana akavuyo. Sinkorana akavuyo kuko nkorana morale. Morale mbona ufite akavuyo. Oya oya. Kandi n'ubundi wahereye kare nkubwira. Kavuyo uba ufite. Bose akazi niba ari ikintu cya mbere numva. Ni akazi. Ubusanzwe ngira ntabwo najya. Ariko se akazi agakoresha umuntu. Akazi agakoresha izi morali se wora zifite. Jewe akazi hano nje nzi ko nkafite. Nawe bose. Nase morale niyikora. Oya oya morale wayikora. Morale yayikora. Yewe n'umuhungu afite morale. Nase gusa gusara nka sizora. Matemba nk'amazi yo kurukoma cyangwa kwiseke. Nibyo biri kugaragariza yuko akazi ngende uyu muhungu nyine ubwo niwe uzagakora. Umva unsohokirize ntuza mu cyaro. Dore Bwira amagambo make. Niwe uzagakora uyu muhungu. Niwe wagashobora. Bye. Nyine gumana nabyirira nyine ngakazara uyu muhungu niwe wagashobora rwose. Bayicanisha. Wa mwana utwite n'umubyara uzampamagare nze guhemba. Rimeze neza ahubwo byaba byiza ubwe nk'akazi kaba aha ngaha ngahita ntangira kugakoza. Ari hano ntabwo kagoye cyane. Ni nk'akahise. Ni akazi ko guteka tukirira nako kurinda umutekano. Ni cyane ko nitwa Mbyiri. Ko kurinda uziko nari ndi umusekirite. Nahita nkibara umutwe. Nahita nkibara umutwe. Nahita nkibara. Umukozi yari umukozi. Niwe wavuze. Ureba naraguhamagaye. Nundi mukozi cyangwa? Reba nimba atari wawe niramuhamagaye. Ntabwo yari uwundi. None se iyo uje gusaba ka patron umunyana. Iyo uzaniwe n'Imana. Wenye bambwiye yu DJ Kira yambwiye yuko hano nyine haba ibisambo ndavuga ni reka nitwaze nyine utuntu tw'udukoresho nzajya nifashisha mu kazi kanjye. Ariko waruje kurwana n'ibintu cyane ibintu ntabwo none witwaje inkoni. Inkoni gusa se? Reka nze nkwereke dore ubu ngubu gutya gutya nazanye mashini kandi. Iyi haturebe. Buragiye nagwanye ahantu henshi cyane. Wayibonye abwa uyu muntu.